Duheruka Mukobwajana akeka ko yasamye kandi bimuteye ubwoba. Ubu se byifashe bite? Nadina n'uruhinja rwese bo bamerewe bate? Ni urunana. Niko numva ko wagira ngo nturi mu rugo, wazindukiye henori. Ngiye kwa Ruremesha gukamisha nyogoku. Umwana wanjye aba akeneye ibikomoka ku matungo harimo n'amata. Oh, uramuvuze numva ndushijeho kumukumbura wa. Nuko rero ubu tuvugana ndi kumwe na nyokorume, ndagira ngo muguhagire ibyo akumenyesha. Hi, ngo iki nyogoku? Ninjye nyokuru muvugana nori. Mbese ni mwebwe? Yego ninjye. Hanyuma rero nagira ngo utubwire aho mugeze mwitegura, ko twebwe kuva tukimenya amakuru meza twahise tumenyesha inshuti, abavandimwe n'abaturanyi. Mubwire se ko wanabwiye gitifu kuko ari umukwe wawe. Twe nyogokuru wawe wavuze niko bimeze, ubu n'abayobozi barabizi rwose. Ariyo mpamvu dushaka ko uwo mugabo wawe azaza yikwijema, agasaba agakwa mukajya no mu murenge mugasezerana. Hi, mu murenge w'iyo ngiyo se? Cyane rwose, ntiwayimubwiye se? Siko twari twakubwiye nuri ko agomba kugukwa inkwano itubutse kandi mukavina hamusezeranye, mbese ukaduhesha ishema. Ariko rero namwe rwose mwarihuse pe. Uravuze ngo twarihuse nori? Nyine ntimwari kubwira abantu ko tuzasezeranira mu murenge w'aho ngaho iwanyu, kuko ntabyo twumvikanye. Ariko si ikigoye ni iki? Ni ugushaka ibyangombwa byanyu mukabyohereza, nyokoroma akabikurikirana mukandikwa, ubundi mukazasezerana. N'ubukwe bwo gusaba ntibyari byoroshye kubyumvisha Karemera, none mwongeyeho n'umurenge koko? Nori, uri umwuzukuru wanjye nirereye ubwanjye, ugomba kumpesha ishema ukanyambika ikamba ry'ababyeyi, ukava inaha nta kindi kivuga uretse ubukwe bwawe. Cyane rwose. Umva muko, ubiganire n'umugabo wawe bitarenze uyu munsi, mufate umwanzuro kandi murare mutumenyesheje. Kuko rwose twamaze kubwira abantu iby'ubukwe bwawe bwo gusabwa no gusezerana mu murenge. Kandi twabijeje ko hazaba ibirori by'akataraboneka. Nori, uramenye ntuzadukoze isoni. Mbese uracyatwumva muko? Ese ugira ngo ubusingiye Nadi? Hako mujye, ese nk'ubwo wakwihanganya nkagusukira ku gikoma ukanywa ntugende utakinyweye kandi ariwe wagishikishe koko? Oya sha Nadi, ndashaka ko abantu bajya ku ishuri ngeze mu rugo. Mwana yanjye. Kandi rero urumva imyenda yawe niyo uruhinja amaze kuyimesa nanayanitse. Isuku yo mu rugo no mu nzu nayo ndayigukoreye, sha reka ngende. Ni ukuri njya mbura icyo mvuga ku neza ungerera mujye. Yewe iyo ntanakuyira sinzi uko mba meze. Ariko nawe da nta bidasanzwe Nadi. Ningize uko wabaye mu mwanya wa mama, wa masenge, wa mabukwe, uwo mugabo twabyaranye wakabaye umfasha mu bihe bikomeye nk'ibi mujye. Oya Nadi, ibyo bitindaho rwose. Kuba umuntu nyamuntu ni ugufasha mugenzi wawe mu gihe agukeneye. Mwiriwe yemwe. Mwiriwe mujyana. Umva Nadi, ngaho rero irwaneho ngenda agiye. Njye ubunze se mujye? Hoya da, n'ubundi usanze ngiye. Mba nazindukiye hano kugira ngo ngire uturimo duke mfasha Nadine, mbone kujya n'iyo mu rugo rwanjye. Bivuga ngo turimo duke mujye kandi bakoze ibyo nagakoze umunsi wose. Mwirirwe rata, mwirirwe. Imana iguhe umugisha utagabanyije mama. Ndabona umwitegereza nk'uwabuze icyo umubwira ariko. Mugeni uranyitaho bikandenga mujyana, sinzi uko nzabona uko mushimira. Nako nawe nuko kuva nava kubyara nturasiba hano. Impamvu ntasiba hano rero ni nayo nanzinduye muri iki gitondo Nadi. Gukurikirana ubuzima bw'umubyeyi ukimara kubyara n'ubw'uruhinja. Yego ndakumva kandi rwose tumeze neza. Ahubwo nibagiye ko bansukiye igikoma kandi mu kanya umwana arabakangutse akenera konka. Umwana aronka neza nta kibazo? Yewe kugeza ubu nta kibazo pe. Mana ishimwe. Ndashaka rero kukwibutsa ibimenyetso mpuruza ku mubyeyi ukimara kubyara, kuko ndahamya ko ku kigo nderabuzima babikubwiye mbere yo kugusezerera. Yego rwose barabimbwiye ariko nari muri rwisi byose ntabwo mbyibuka neza. Ko ntabwo byibuka neza. Nta kibazo. Ntacyo ndabikwibutsa rwose. Kubwira n'iby'uruhinja ku buryo wibonyemo kimwe muri ibyo bimenyetso cyangwa ukakibona ku mwana ugomba kwihutira ku kigo nderabuzima. Yego. Ibimenyetso mpuruza ku mubyeyi ukimara kubyara rero ni ibi ngibi. Harimo kuva bikabije, kubabara cyane mu nda, mu gituza, kurwara umutwe bikabije. Kurwara umutwe se mujyana? Nabyo birimo. Kutabona neza biza ku buryo butunguranye, kugira isereri, guhumeka nabi, kuruka, kugira n'umuriro. Ibi nkubwiye bikaba bishobora kumuviramo urupfu igihe cyose umubyeyi atitaweho. Ndabyumvise kandi igize kimwe mbona nahita nihutira ku kigo nderabuzima mujyana. Ese nk'ubwo iyo uhigimye uba ushatse kunyumvisha iki Pasika? Kutari ukwiye kuvuga ko wabuze isukari yo gushyira mu gikoma cy'umwana mukobwa ja. Nuko ye. Urabizi ko amabutike yose nyafitemo amadeni. Iyashize ni Felicien wari wayinkobye. Filipo we rwose ubu sinamuhinguka no mu maso. Urumva? Ko ntago namujya imbere ntaramwishyura ntayifaherutse kumpa ubw'abana banjye bari bagiye kuburara. Reka reka reka. Ariko ko mbona uva aho ujya gupagasa ayo ukorera uyamirabunguri. Wowe se baha n'ay'ingoboka yo kwita ku mirire y'umwana wonsa ukaba udashobora kuyinoza. Nk'ubwo ngubwo uwo mwana aherutse kurya indyo yuzuye koko iriho n'ibikomoka ku matungo ryari. Mbwiza ukuri. Ntunzindukire Pasika. Urinda ubura isukari yo gushyira mu gikoma cy'umwana wagiye kwishyuza Stefan amafaranga wamugurije, ukayakoresha icyo bayaguhereye. Umwana akabona iryo gi, izo ndagara n'ibindi bigize indyo yuzuye nk'uko wabiguye n'abajyanama b'ubuzima. Umenya wirengagiza ko Stefan ari boss wanjye Pasika. Boss nyabakisi. Boss nyabaki uhengera uvuye gufata amafaranga yigoboka ihabwa abagore batwite n'abonsa bo mu miryango ikennye akayakuguza. Uwo ni boss. Uramusuzuguye rero. Niwe wisuzuguje umunsi akuguza amafaranga kandi mu bigaragara akaba ashaka kuyaheza mukobwa ja. Rwose. Shaka ibiraka uhahira abana bawe ureke gutegereza amadeni. Njye gushaka ibiraka hese kandi, ntabwo uzi neza ko Rangwa idayantegetse kuzakora ahandi ari uko maze gukorera urutoki rwe nkarusasira nkarugira neza nabirangiza ye nkamubagarira n'imyumbati. Uriya nawe ye, ubu se ko watumubera mu rugo bimuha uburenganzira bwo kugukoresha uko ashaka. Azi ko turya ikizi. Ndagusabye ngo wishyuze Stefano mukobwa ja, kuko rwose ntituzategereza igihe uzafatira andi mafaranga. Nakubwiye ngo Stefano mwibagirwe kuko sinatinyuka gutunarika boss wanjye mwishyuza Pasika. Kare kose se ubundi yumbwira ko wamutingiye nkajya kumwishyuriza. Ariko bana mugere mu ceceka. Ariko se Nyiramare, aho twavugiye watwihoreye umwana wa Nadine rwose niwe utumye uvuga. Mumbwire yewe, ni inzobe, ni igikara, ni imibiri yombi, ariko sha mwambwiye koko. Yewe, nubwo bavuga ngo uruhinja ntirupfa kugaragaza uwo basa, wa Nadine warihariye pe. Sha arihariye n'ukuri, ni se wagiye mu ndaragaro. Ariko se mwababyeyi mwe mwambwiye koko, si uwo nguwo basa nk'intobo ninde? Urabaza ngo ninde? Yewe, niwe musa Nyiramare. Ubyumve ngo niwe musa n'igitefano pe n'amatwi n'umutwe n'uruhanga n'aba. Ariko data we, ariko nk'ubwo muhoye ikimurebwanye. Akujije ubusa rwose sori. Umugabo nashatse aranzarananiye pe. Nibagira ngo nzimanike mu giti, nibagira ngo nzirohe mu mugezi wa Nyarurembo simbizi pe. Ubu koko Stefano arongeye abyaranye na Nadine ngo banzanire ndere. Ariko rero Nyiramare, rekeraho makura wigira icyo uvuga nari mbizi. Impamvu nteye sori n'icyara nawe arayizi. Nuko ibyo avuga ntaho bihuriye n'ukuri rwose. Umwana wa Nadine ntaho asa na Stefano pe. Wimuvugira kuko ndamuzi neza murebwaye. Ni umugabo wanjye niyiziye neza hari keretse wamukona nk'itungo. Ego bimeze. Ego. Uramenye hatagira ukumva dore turi no kunzira ugato. Ntacyo nkera sori nawe. Nawe ubwe nabimwibwirira. Abyaraza n'abana ndera, abyaraza n'abana ndera buri munsi buri munsi. Ariko rero Nyiramare, nuko mwambujije kuvuga. Ariko nkuko murebwaye yabivuze, umwana wa Nadine ntaho asa n'umugabo wawe pe. Rwose pe ntaho basa. Byihorere. Ngiye nabonye ari wo kwa Musonera byuzuye, kuko asa na Patrick pe, niwe musamusa. Uravugisha ukuri makura? Ngo nibwirize iki se kandi Stefan? Ariko se buriya nuhura abandi ngo dusigarane twenyine, wowe ntukeka impamvu koko mukobwa ja? Nkekeka nduhese ko n'ubu tuvugana umutwe udunda. Ushatse kumbwira se ku ikaramu isubira yayo idasinya amadosiye? None se uragira ngo nkubeshye? Urumva ayo madosiye kuko agiye kumara kangahe adasinywa bizagenda bite mukobwa ja? Ese ugira ngo hari uwanga ibyiza ko abibura wa muntu we? Oya mukobwa ja, ufite indi mpamvu rwose udashaka kumbwira. Ntayo ni ukuri nuko ntameze neza. Mpera mu gitondo nasuherewe, bwagoroba noneho bikaba ibindi. Ubu umutwe uradunda, imbeho ni yose kandi ibintu byose iyo biva bikagira biranukira. None se nk'ubwo koko iyo unigendera ntusigare hano hamwe nanjye, ngo mu mutwe wanjye nishyiremo gusinya amadosiye, None nta na dosiye ihari. Nashigajwe no kukubwira impungenge mfite Stefa. Impungenge? Yego, uzi ko nshobora nako nibyo nta gushidikanya. Ibiki? Ndatwite. Ubwo koko urumva bisekeje Stefa? Ndakubwira ko nshobora kuba ntwite, ntibishidikanywaho niko bimeze ugaseka. Udatwite se n'ufite umugabo mukobwa ja? Umugabo ndamufite ariko nyine umugabo wanjye ntiduherukana. Ngo iki mukobwa ja? Amezi abaye aya 3 pasi kararana n'abahungu be. None se ukaba ushaka kuvuga iki? Ko niba ntwite nk'uko mbikeka inda yaba yaravuye mu madosiye. Ubwo se urumva byavugwa he kuko mukobwa ja? Nanjye nibwo bwoba mfite pe. Genda ugure urwagwa rwiza urutahanire Pascal, umugushe neza agaruke mu buriri bwe rwose, kandi ukore uko ushoboye ibicemo kugira ngo nyine uzabona aho uhera umumenyesha ko utwite. Naho ubundi njyewe rwose nako ndacecetse. Nanga rwose yongeza ahangaha ngasanga Migi yasinziriye. Kuki utabayoretse kumusinziriza koko? Aba yankubaganiye bihagije Kareme, maze sinjye ubonye asinzira. Hinjira mu nzu nkumva yacecetse, menya ko wamuryamishije. Aba yagakoze pe, aho amenyeye kugenda rero rwose yirwa nzunguruka inyuma, yewe bujya kwira rwose yaguye agacuho. Nta mazi asukuye se ngo ninywere ko inyota imbaga sha. Ubwo zusetse ko ngusabye amazi yo kunywa cyangwa nuko ngusabye asukuye. Erega nje inama z'umujyanama w'ubuzima nzumva vuba. Akira mugabo wanjye nkunda rwose wica akanyota. Inyota igende nka nyombe. Ndavuga kuyera. Ni ukuri urakoze cyane mugore wanjye, mugore mwiza ndorine rwose nkunda. Kandi rero n'ibiryo biri hafi gushya Kareme. Nyine nuko bitarahwana neza. Noneho mbe ndeke aho ngaho ntakamaramo ntaza kura icyo gusomeza sha. Yewe inywere hari akandi. Ahubwo Kareme nari nibagiwe kukubwira ko iwacu bagutashye. Bongeye kuguhamagara rero. Aha, kumenya batazongera kumara kabiri batampamagayira. Nagiye kubona mbona nyogokuru ampamagaje nimero ya marume. Nuko muravugana barangije batutashye umugabo wawe Kareme. Bambwiye ngo ngutashye. Gusa nyine banambwiye ko bagushimira cyane ko wemeye gahunda z'ubukwe rwose Kareme. Barishimye cyane rwose, bahise batangira no gutumira abantu b'inshuti zabo, yewe nabo mu miryango da. Ariko se ubwo ntibihuse cyane koko Nori? Batangiye gutumira tutaranafata n'itariki koko. Ko nawe bashaka kuyimenyara? Muretse rwose kubyihutisha kuko ubukwe burategurwa Nori. Dukeneye amezi nk'ahangahe yo kwitegura rwose. Uramenya utavuga amezi menshi Kareme, nyogokuru ntiyabyemera, yewe na marume sinzi ko yabyumva pe. Kandi rero banambwiye ko bashaka ko ubukwe bwacu bwose buzabera icyarimwe bukabera iwacu. Sinkumva neza Nori. Icyo utumva se ni iki? Ubukwe bwo gusaba no gukwa no gusezerana mu murenge. Marume ngo yamaze kubibwira gitifu da. Abibwira gitifu se bitumwe nande kandi? Ndabizi se. Kuki rwose utamubwiye ko bidashoboka? Urumva ubukwe bwose bwabera iwanyu nkaho njyewe nta wacu mfite koko? Izi mpaka zubuye kwa Karemera aho ntizigiye guhungabanya akanyamuneza bari bifitiye. Ntuzacikwe n'ikiganiro Urunana cy'ubutaha. Ikinamico Urunana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication, mukayikurikira kuri Radio 10 kuwa gatatu no kuwa gatanu saa 11:30 z'umugoroba. Ikinamico Urunana kandi mwayikurikira kuri YouTube, kwigeraho no kwandika ijambo Urunana Official maze ugatanga n'ibitekerezo. Ushobora kandi gukurikira ikinamico Urunana kuri telefone yawe ukanda 845 ugakurikiza amabwiriza. Uramutse kandi ufite ikibazo, igitekerezo cyangwa ubuhamya wifuza kutugezaho, wakohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri 0783 18 10 64. Mushobora kandi kunyuza ubutumwa bwanyu kuri paji yacu ya Facebook, kwigeraho no kwandika ijambo Urunana. Dusubikiye ikiganiro Urunana cy'uyu munsi, naho ubutaha. Urunana.